Yeah. Jay Stone on the mic. Inkuru y'ukuri. Nabaye umusinzi ariko ndakivuga. One Jay Stone ahita yinjira mu vibe. Nitwa Jay Stone, umugabo wo ku muhanda. Ubuzima bwanjye bwandushije intambara, sinigeze ngira ishema. Nabaye mu mwijima nzirikana habivura inzoga nanywaga yari nk'amasasu y'indaga. Nari ku gasozi nazo umutuzo buri joro ndagira icyizere n'ab'inshuti bari baranze. Ghetto yankuyemo amaraso, inzozi zanjye zirahunga. Inzoga yambaye mu mwambaro, ibi bihinduka akamenyero. Nabaye umusinzi, Jay Stone yatsinzwe. Nkoresha ubusinzi nk'ingabo, ariko mbere narasenze. Inshuti zaranyibagiwe, n'umuryango wararenze. Nambaye ibibi, Mana nyabuna ungarure ku nzira. Imvugo y'umuhanda n'ukuri gutera cyanga. Mfite inkovu ku mutima, sizo kurwana nizo kwiswa n'agahinda. Narambaye igikomere nk'imidari y'umujinya. Umukobwa wanjye yararize ati: "Papa, urihe?" Sinari mwiza, sinariho. Nari nzi ko ndi boss mu gicuku. Ubuzima bwangije butuma mba igicucu. Nanywaga ndimo gusaba icyizere, ariko ntacyo nari mfite. Jay Stone si izina ry'agasuzuguro, n'inkuru y'uwavanywe kure. Nabaye umusinzi ariko ndashaka guhaguruka ndamuke. Nabaye umusinzi, Jay Stone yatsinzwe. Nkoresha ubusinzi nk'ingabo, ariko mbere narasenze. Inshuti zaranyibagiwe, n'umuryango wararenze. Nambaye ibibi, Mana nyabuna ungarure ku nzira. No kuvugana intwari, igihe kirageze. Jay Stone nabagihunga. Nabaye mu mwijima, none ndashaka urumuri. Ntabwo nifuza kuba cyatsi cyakikiriye ubuzima bwanjye, ndifuza guhindura amateka. Sinzongera kuba imbata y'inzoga. Iri ni ryo jambo ryanjye ku rubyiruko n'abari mu nzira. Nimwumve, nabaye umusinzi ariko nimuje ndi yo nzira. Ubugingo buracyashoboka nubwo waba waraguye. Jay Stone aracyahagaze, ntazongera guhakana ukuri. Yego, nabaye umusinzi ariko sinshaka kugumaho iteka. Ibi ni by'ukuri, si show, ni real life. Jay Stone out, uprising. Yeah. Jay Stone on the mic. Inkuru y'ukuri. Nabaye umusinzi ariko ndakivuga. Nabaye umusinzi ariko nimujane.